Ikaze makuru ku buryo burambuye na makuru mugiye kugezweho nanjye umufasha Fabiola nkaba ndi kumwe na Yves ku buhanga bw'ibyuma tubahaye ikaze dutangira na makuru twabateguye nkuko na mbikomojo mu ngingo z'ingenzi reka tuyahere mu ntara y'amajyaruguru mu karere ka Gakenke aho umwe muri bagitifu babiri b'utugari hari mu maboko y'urwego rw'igihugu rw'ubugenza cyaribo mu gihe undi yarekuwe umwe akabakurikiranwe yo kunyereza amafaranga ya mitiweli undi agashinja kwakwa abaturage ruswa bemera kubaka mu buryo bunyuranyije n'amategeko abo bayobozi nabo murenge wa Muyongo yo mu karere ka Gakenke aho umwe ari umunyamabanga nshingwa w'akagari kagari kanganzo undi akaba ari uw'akagari kava mu makuru Kigali Today yahawe nk'uko tuyikesha inkuru n'umunyamabanga nshingwa w'ikorwa murenge wa Muyongo Ntezirizaza Faustin yavuze ko abayobozi bamaze iminsi bafungiye kuri Libu station ya Rushashi umwe akaba yamaze gufungurwa nyuma yo kwishyura amafaranga yakekwagaho kunyereza ati biri mu iperereza ariko nibyo koko bamaze iminsi bafungiwe kuri Libu station ya Rushashi ariko gitifu wava wamaze kurekurwa n'umushinjacyaha nyuma yo kwishyura amafaranga mitiweli y'abaturage agera ku 1600 yari yarariye ati ntabwo twari twamenye igikurikiraho niba ari bugaruke mu kazi harakurikizwa icy'amategeko ateganya gitifu Ntezirizaza yavuze ko umunyamabanga nshingwa w'ikorwa kagari kanganzo akiri mu maboko ya Libu agikorwa iperereza nyuma y'uko abaturage batanze amakuru y'uko bakaruswa akabemerera kubaka mu buryo butemewe atarakekwaho kwaka abaturage amafaranga akabemerera kubaka abo baturage baje ku murenge kutugisha inama nyuma y'uko uwo muyobozi yajyaga baka amafaranga akabemerera kubaka mu buryo butemewe arongera ati nyuma yo kubona ko icyangombwa umuyobozi abaha cyo kubaka kitemewe bagiye bamusaba kubasubiza amafaranga bamuhaye akayabima ahubwo akabategeka kubaka bihishe kandi bakabikora vuba vuba nibwo rero yafashwe hajyanwa mu bugenzacyaha akabakurikiranwe kuri icyo cyaha cyekwaho Muyandi makuru twabategure ka tuyakomereze mu ntara y'Iburengerazuba bamwe mu baturage batuye mu murenge wa Nyakabuye mu karere ka Rusizi kuri batabaza ni nyuma yaho ikiraro bakoreshaga gisenyutse none kuri bakaba bafite impungenge ko mu gihe cy'imvura gishobora kuzabambura ubuzima reka byinshi kuri iyi nkuru tubibaza k'Imana Ernest cyaracitse tunyura mu mazi tuburaho tunyura bituma n'abana kujya ku mashini guhuza bakikubitamo tukaragiriza Uyu mubyeyi dusanze rwagati mu mugezi wa Rubyiro ngo yaragiye ku isoko rya Nyakabuye avuga ko ahawuze ikirara kizakiza gusenyuka nyamara ubu ngo ari kuvugagira umugezi ibintu bimwe mu bimuteye impungenge cyane kuyo batumye abana guhuza imyumbati akenshi ngo bakunda kugoma bakabura ndikomoka nambuka njya ku isoko Nyakabuye cyaracitse tunyura mu mazi tuburaho tunyura bituma n'abana kujya ku mashini guhuza bakikubitamo tukaragiriza ariko ariko ntacyo bitanga Utekereza kuva inzu zikimara gutwara imidaro ubucuruzi bwacu bwahise buvaho nta kintu kiboneka twashobora kumusi isoko twashobora kubona gato n'imyaka ariko ngo nta n'ibiro 50 tubona by'imyaka kubera ko ikiraro cyavuyemo nk'abantu bakiyanyura kubera ko abahanye bavuzwa babagira n'ingorane bikabatwara bituma abantu tujya kunyongereza batugurira kandi urabona habaga hari kiriho imiraro n'umuhanda uhari neza nta kibazo ariko abiraho byose maze gutwikira byimaze kwangirika uruzi rumaze kwitwara aho twamaze gukumva nta bantu bongeye kwangira ikibazo twagiye tukigaragariza izi n'inzego ariko tuva ko batubyigaho aho kugeza kuri umunsi wa nyuma turabona kigaragara cyane rero byari bihari byarashaje ibindi uruzi rurabitwara inka haje nyine ibiza uruzi ruzura rurabitwara ibisigaye nabyo birasaza Nyine ubu ngubu imvura itararwa birakunda ucamo nyine wagiye ubona bamwe basimbagurika abandi banyuramo hasi ariko iyo rwuzuye bimwe nabyo twashye bimwe rwuzura bitwambura kabitwara rigira tujyana abana bajya ku mashuri dufite ikibazo nyine abana baca mu mazi dufite impungenge ko uruzi rwazabatwara kuko hari ubwo abatoya biga muri garagiyeni nabo mu wa mbere bajyana n'abakuru wa gatandatu bajyana mu wa gatandatu ugasanga rero baragenda uruzi rwakuzura kubatwara inkweto rwo ruzi bambara ukazitwara amakaye kajoma rukabitwara mbega gatuma ubwigunge muri make icyifuzo cyabo ni uko bakubakirwa iki kiraro kuko ngo bibadindiza mu iterambere ndetse n'ubuhahirane hagati yabo basaba leta no kubikorera iki kiraro kugira ngo
akazi kacu kongere kabo gashoboke n'imigenderanire y'ibyo bashe kuba yasohoka yuko murana nk'ibyo y'isandre yose amazi yose tarafunda ntanze n'igifunguye abako badufashe natubahere ko batubakije ikiraro turasaba leta ko yadushiraho ikiraro cy'amaguru cyahozeho bakadukorera inzira y'amaguru turaza twambukiraho ukajya guhahirana n'inyakabuye abana bacu bakabona aho baraza banyura bajya ku ishuri nkuko nyine ibyo biraro byahozeho n'ubundi leta ikabidufasha n'ubundi kuko isandre y'isandre ikomeye iriho abacuruzi ducuruza hari abambukiranya tujya guhahirana n'inyakabuye ariko ubu nyine turi mu bwigunge nyine urabona ko turi mu umuyobozi w'akarere ka Rusizi wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu ndagije Imana ruri munyemanzi avuga ko boreje itsinda ry'abakozi ngo bajye kureba kwishyikira cyakuboka imvura itaragwa ni mu butumwa bugufi yoroshe BTN TV ku muntu wa telefone aho yagize ati niba ari ikiraro mwashakiraga hamwe n'ikindi giherutse gusenywa n'imodoka yahakoreye agisida twohereje itsinda ry'abatekinisiye gukora inyigo na bije kugira ngo bisanwe mbere y'uko imvura itangira kugwa iki kiraro cyahuzaga abaturage bo mu tugari twa Nyabintare Kamano n'Amashyuza n'igice kimwe cy'akagari kahigira muri Nyamasheke abahate bavuga ko kibateye impunyenye kuko imvura iramutse iguye kitarakorwa gishobora no gutwara ubuzima bw'ababo Akimana Ernest BTN TV inyakabuye mu karere ka Rusizi. Kaze makuru avugwa hanze y'u Rwanda, Argentine, Egypt, Iran, Ethiopia, Arabia Saudite na Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu ni ibihugu bitandatu byinjijwe mu muryango wa BRICS aho bizemerwa nk'abanyamuryango bashya guhera ku itariki ya mbere Mutarama umwaka wa 2024. Ni umwe mu myanzuro yafatiwe mu nama yabereye muri Afurika y'Epfo. Ubusanzwe BRICS yabarizwagamo ibihugu birimo Brazil, Uburusiya, Ubuhinde, Ubushinwa na Afurika y'Epfo. Hari ibihugu byinshi byamaze gusaba kwinjira muri uyu muryango usanzwemo ibihugu bigera kuri bitanu. Ubundi ubukungu bwa BRICS bungana na 36% by'umutungo w'isi ndetse n'umubare w'abaturage ungana na 47% w'abatuye isi. Naho abarwanyi ba Wagner bari muri Belarus bariye karungu bakaba boherereje Vladimir Putin ubutumwa bwo kwitegura umujinya wabo nyuma y'amasaha make umuyobozi wabo Prigozhin yiciwe mu mpanuka y'indege iteye ubwoba. Abayobozi b'Abarusiya bemeje ko wahoze ari umutetsi wa Putin wigumuye ku buyobozi mu mezi abiri ashize ari mu bahitanywe n'indege yaguye mu majyaruguru y'umurwa mukuru w'Uburusiya kuri uyu wa gatatu. Amakuru y'ibiro ntaramakuru by'Uburusiya TASS avuga ko abagenzi barindwi barimo umuyobozi wa Wagner hamwe n'abakozi batatu bo mu ndege ya Embraer bava i Moscow berekeza i St Petersburg. Itangazo ryashyizwe ahagaragara n'abarwanyi ba Wagner muri Belarus nk'uko tubikesha The Express rigira riti muri iki gihe haravugwa byinshi ku byo itsinda rya Wagner rizakora. Dushobora kubabwira ikintu kimwe, tugiye gutangira mu twitegure. Ibi bije mu gihe bivugwa ko Belarus yafunze internet mu gace abarwanyi ba Wagner baherereyemo nyuma y'amasaha make bashyize iterabwoba ku butegetsi bw'Uburusiya nyuma yaho hatangajwe ko umuyobozi wabo Prigozhin yaguye mu mpanuka yahitanye abantu bagera ku 10. Nkuko bisanzwe mu makuru tuba twabateguye tubageza bimwe mu byaranze uyu munsi mu mateka, none tariki ya 24 Kanama 2023 ni umunsi wa 237 mu minsi igize umwaka. Ibivuze ko uyu mwaka 2023 buri minsi 128 ukagera ku musozo. Reka turebere hamwe bimwe mu byaranze uyu munsi mu mateka. Tariki ya 24 Kanama 1932 nibwo witwa Amelia Earhart yabaye umugore wa mbere muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika washoboye kuzenguruka iki gihugu ari mu ndege atagize ahahagarara, dore ko yavuye Los Angeles kugera New York ndetse na New Jersey. Kuri itariki ya 24 Kanama 1950 nibwo Edith Sampson yabaye umwirabura wa mbere uhagarariye Leta Zunze Ubumwe za Amerika umuryango w'abibumbye. Kuri iyi tariki mu mwaka wa 1968 nibwo Ubufaransa bwaturikije igisasu cyabwo cya kirimbuzi, iki cyo mu bwoko bwa hydrogen bomb, ndetse gihita kijya ku rutonde rw'ibihugu bifite intwaro za kirimbuzi, dore ko cyabaye igihugu cya gatanu ku rutonde rw'ibyo bihugu bifite ibitwaro bya kirimbuzi.
tariki ya 24 Kanama umwaka w'1995 nibwo kompanyi ya Microsoft yashyize ahagaragara system ya Windows 95 operating system. Kuri iyi tariki kandi mu mwaka w'2004 abagenzi 99 bapfiriye mu mpanuka y'indege ikaba yarabereye mu Burusiya ku kibuga cy'indege mpuzamahanga cya Domodedovo ni mu mujyi wa Moscow. Iyi mpanuka yatewe n'abiyahuzi b'abagore bakomoka muri Repubulika ya Chechina. Nabo mu mwaka w'2006 ku itariki ya 24 Kanama umuryango mpuzamahanga w'ubumenyi bwo mu kirere watangije kumugaragara ijambo Planet. Komeje n'andi makuru twabateguriye murenge wa Gatsibo mu karere ka Gatsibo mu ntara y'Iburasirazuba. Bamwe babyeyi n'abana birirwa boga mu migende aho bakuriza amamaga ndetse n'izindi ndwara z'umwanda. Byinshi kuri inkuru na Jean-Pierre Kamanzi Semigabo. Mu gihe imeshi ikomeje gukaza umurego mu bice binyuranye by'igihugu, bamwe mu bana b'umurenge wa Gatsibo muri iki gihe usanga bashotse igishanga mu koga cyangwa se kujya kwidumba. Gusa nubwo babona ko aho bogera hataburamo indwara bakuramo, bakemeza ko iri zuba ariyo ntandaro nk'uko bisobanura. Impamvu nyamukuru tuba twaturutse ahantu hakure tukamanuka dufite icyokere nyine izuba ryatubaguye cyane tugahita tuzamo dushokamo muno mu mazi. Nk'aha ngaho urabona imvura yaguye akagera nk'umwana wazamo mutoye urabona yuko yajyamo agahita agwamo. Harimo hagana hepfo hariya harimo isogororo ryije hashotsemo nk'umwana nk'uyu nguyu yahita agwamo akabura burundu yahita afatwa. Kandi harimo n'indwara nyinshi iri nk'ibicurane kunywa no mazi ajya mu nda akaba yakangizamo akajya nko mu gifu hose mbese mu mubiri hose agahita arwara indwara. Kubera izuba kandi nyine ruguringi twebwe dutuye ku misozi ntabwo twabona aho twoga. Si amazi nyine ko hari ayo kuyuhagira kandi umuntu akaba yaje nyine no kwahira nyine gutyo umuntu akareba kuzamuka nyine n'icyokera umuntu akabanza koga. Impamvu nyine ruguriye ngiyo iwacu no kuvoma tuvoma kure ubwo rero umuntu aba yamanutse kugira ngo nyine turebe ko umuntu yakoga agacyura n'ubwatsi. Imbogamizi zo ntizabura n'ese ubaye amazi yujuje ubuziranenge ako nyine nta kundi twabigenza. Nubita umuvumba imbogamizi zo ntago zabura ariko ni hagufi hano ko harebera we izuba urwaye se urwaye urumva byashoboka se ko byabura akapisine yenda uko biri nese ko natwe naho tuvoma bari kure kujya azabona amazi. Bamwe mu babyeyi bo bavuga ko iki ari ikibazo giteye inkeke mu gihe ahagaragazwe ko hari uburwayi muri iki gishanga. Gusa ariko uretse ko na nyuma yaho gatoya baraje buri muntu wese nuko angana barebeye ku burebure n'imyaka baduhereza inkingo. Icyo kinzo akaba kitubwiyeho ariko baduhereje inkingo bagendeye ku myaka y'umuntu nuko angana n'uburebure bwe byose batubwiye ko tugomba gukoresha bot. Gusa ngiye naje bari gutanga ibintu by'inkingo baba bati abantu twese duhura muri iki gishanga n'abaturuka rwira bose bakagenda gufata inkingo. Wenda ndikumva imboga ikibazo cyazamo nuko wenda bazakuramo ubwo burwayi izo nzoka zikaba zabatera kurwara yego birumvikana. Gusa ariko ndikumva nanone nawo ntago wababuza kugira ngo ibizabihagarike kubashe kubakontrola igihe cyose bo igihe bari free niba batari ku ishuri bakaba wenda baje kwahira bagatera ku bwatsi cyane cyane ku zuba nk'uko hari izuba nibwo bakunda kuzamo cyane. Inzoka zirimo none se urumva zitaba mukunze kugaragara igihe cy'izuba igihe baba bafunze batari mu rugo baje mu gishanga gushaka ubwatsi ndetse hakabaho n'aba bari mu rugo bimanura bakazamo kubera yuko bari igihe cy'izuba bakazamo koga nyine bigomba kugaragara yuko mwese amazi ntaba yanduye ntaba kembaho hose n'imyanda yose igenda izamo hari n'iy'abana bagenzi babo batamo hari n'ibindi bintu bigenda bigwamo imyanda byanga bikunda biba bigombye kuba birimo bakababujije ariko ntibabyemera nta n'uwaba nahari ngo abakumire kujyamo kandi ntibabireka bitewe n'izuba. Mu cyifuzo cy'aba bana bo bisabira ko bahabwa aho bazajya bogera hadashyira ubuzima bwabo mu kaga. Icyifuzo cyane ngewe ni uko badukora ubuvugizi bakadukorera ahantu heza ho twakogeramo heza. Icyifuzo cyo rwose badufasha ubwo dukora ubuvugizi hanyuma badukorere idamu ahantu ha hafi ni uko badukorera ubuvugizi nyine
tukakabona kuri zimbogamizi zigaragazwa muri rusange ku mwongo wa telefone twavuganye na Mutabazi Geoffrey umunyabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gatsibo atubwira ko iki kibazo bagiye kugishakira umuti mu gukumira ibyago byagera kuri bano bana icyo ngicyo rwose ni ubukangurambaga ariko natwe no kwahura kwahuza ijisho tuyokora inama n'ababyeyi baturiye imiryango ituriye iki gishanga kandi hashyirwa n'ingamba z'abazitari cyane abayobozi b'imidugudu begereye aho ngaho ishyira uburinzi buhoraho gucungira hasi ariko hafatwa aya n'abana bagaragara berekezayo ababyeyi babo bakabibazwa kuko buri umubyeyi n'ufata inshingano ya mbere y'ibanze yo kurera umwana icyo ngicyo kandi ni ukuvuga ngo agiye kubaha izo ngamba zihuriweho ariko nk'ubuyobozi gukora inshingano zacu ariko n'ababyeyi nabo tukabahuzaho ijisho kugira ngo barinde abana babo kuko icyo ni igishanga cyonyine n'ahandi hose ari ibishanga iy'abana yo kudumaguzamo gatere indwara rwose zimanitse nk'izo za bereziyozi abana bajya ku mu bishanga ntabwo byemewe kandi ikindi ni uko buriya mu by'ukuri usibye no kuvuga ngo hari ingamba zihari kubabirengaho ariko no kwirinda bisa kwivuza ibi bibaye mu gihe ikigo cy'igihugu cy'ubuzima RBC mu bushakashatsi bakoze bwo mu mwaka 2020 bari bagaragaje ko mu gishanga cya Manishya ari hamwe mu hagaragaye inzoka ya Berlioze mu bantu 58 bapimwe 24 basanzwe bayifite ndetse aka karere kakanaza ku mwanya wa mbere w'abasanganywe iyo nzoka ku ijanisha rya 41. Jean-Vie Kamanzi, BTN TV, mu karere ka Gatsibo, Burasirazuba bw'u Rwanda. Mugenzi wacu Jean-Vier Kamanzi Semigabo hahani naho dusoreje amakuru twari twabateguriye muri aya masaha reka mbashimire mwese twabanye muri aya makuru nshimira Yves yari uri ku buhanga bw'ibyuma reka mbarekere gukomeza gukurikira gahunda nziza BTN TV yabateguriye bibutsa gahunda y'amakuru mu kinyarwanda ku buryo burambuye ari ku isaha 3 z'umugoroba ntimuze gucikwa mwari kumwe nanjye umufasha Fabiola ndabakunda.